Uyu ni umuryango umwe urimo abagore benshi ndetse n'abana benshi. Uburyo babayeho bitangaza benshi cyane ndetse bigatuma babibazaho cyane. Ni Omben n'abagore be batatu ndetse n'abana icumi. Uyu ni umwe mu miryango migari muri aka karere. Ariko se ni gute uyu mugabo yashoboye kuzana abagore bose ndetse akabana nabo mu nzu imwe? Ni gute babayeho? Niki uyu mugabo akora kugira ngo abashe gutunga abagore batatu bose? Kujya muri aka gace bisaba kwizindura cyane iyo arubika ndetse ugakoresha ubwato werekezayo mbere yuko ukoresha inzira zisanzwe z'igitaka. Rwari urugendo rurerure kandi rugoye, ariko byarangiye tugezeyo ndetse batwakira neza cyane. Batuganirije byinshi ku buzima bwabo umunsi ku wundi. Iyi ni inkuru yabo. Omben yavukiye muri aka gace ka Kabale, yarakuze nk'abandi bana. Igihe kigeze yifuza kuzana umugore. Uyu mugabo yashatse abagore batatu bose basengera mu rusengero rumwe. Kuri we avuga ko ari ibintu bisanzwe, ariko ngo ku bandi kubana n'abagore batatu mu nzu imwe baba bumva bidashoboka. Avuga ko ibyo abantu bagenda bavuga ku ruhande ntacyo bimutwaye ndetse nta n'icyo bimubwiye. Wicyo areba ni uko abagore be batatu bameze neza, babanye neza kandi bagahuza muri byose. Christine ni umugore mukuru wa Omben, ni nawe wamubyariye abana benshi. Dore ko mu bana icumi afite, batanu bose ari ab'uyu mugore mukuru. Yabanye n'uyu mugore igihe bidatinze amushakiraho abandi bagore babiri, bose abazana muri uru rugo. Christine avuga ko bitigeze bimubangamira ndetse ngo bose yagiye bakira neza muri uru rugo. Avuga ko bose babanye neza kuko bashyira hamwe ndetse bakumvikana. Nk'uyu umwe afite ikiraka, abasigaye mu rugo bakora imirimo yose nta gasigane, bakita ku bana bose kimwe, bagateka ndetse n'indi mirimo yo mu rugo nta kuryaryana cyangwa se gusigana. Ubwumvikane bubari bwose ndetse bagashyira hamwe muri byose. Bose uko ari batatu babana muri iyi nzu, buri wese afitemo icyumba cye. Bitewe n'uko ariko inzu ari nto, abana bose barara muri saro kandi bose bameze neza ndetse ntacyo bibatwaye. Uko ari abagore batatu bamaze kubyara abana icumi, iyo hagize ukosa muri aba bana, umugore uwo ari we wese ahita acyaha umwana wakoze ikosa, kuko bose babanye nk'umuryango ushyize hamwe kandi uhuje, bityo bigatuma n'abana bose babarira hamwe mu muryango kuko bose babafata nk'ababo. Anavuga ko aba bana bose uko bangana, abazi neza bose imyitwarire yabo, ibyo bakunda, ibyo banga, ku buryo bose abasha kubatandukanya nubwo ari benshi. Bose babana neza mu bwuzuzanye ndetse nta ugirira undi ishyari. Barakundana kandi bakubahana, kuko icyo bashyize imbere ari kimwe, kubana hamwe bishimye kandi mu mahoro. Christine amaranye imyaka icumi n'umugabo we. Avuga ko muri iki gihe cyose bamaze bari kumwe ndetse avuga ko azakomeza kuba hafi y'umugabo we kugeza igihe urupfu ruzabatandukanyiriza. Muri iyi myaka icumi yose bamaranye, Christine avuga ko yakunze ndetse ashimishwa n'uburyo umugabo wabo abitaho neza kandi cyane, bose uko ari batatu mu buryo bungana, ari nayo mpamvu ituma babanye mu bwumvikane ndetse nta n'ugirira undi ishyari. Uyu ni Aline, ni umugore wa kabiri muri uru rugo. Avuga ko yishimiye cyane kuba umugore wa Omben. Nubwo nta bukwe na bumwe ngo bakoze, yaba mu rusengero, mu mategeko cyangwa ubukwe busanzwe bw'umuco gakondo, avuga ko icy'ingenzi ari ukubaho umuntu yishimye. Ati nubwo ubuzima bukomeye cyane, ariko iyo hari urukundo byose birashoboka. Avuga ko Omben yamwegereye adaciye ku ruhande, amubwira ko amukunda kandi yifuza kumugira umugore wa kabiri. Yamubwije ukuri, amwerurira ko afite undi mugore, ariko Aline ngo ntacyo byari bimutwaye. Kuva uwo munsi yahise amuzana iwe, batangira kubana nk'umugabo ndetse n'umugore. Ubu bamaze imyaka irindwi yose babana ndetse bamaze kubyara n'abana batatu muri iki gihe cyose bamaranye. Iyo abana banjye barwaye, umugore mukuru abitaho akabajyana kwa muganga nk'uko abikorera abe. N'undi mwana uwo ari we wese muri aba yagize ikibazo, uwo ari we wese muri twe amwitaho nk'uwe. Avuga ko uretse kuba babayeho mu bukene bukabije, ubusanzwe babanye neza mu byishimo byuzuye by'umuryango, kandi ngo n'ubundi baba bizeye ko hari umunsi uzagera ubu bukene babayemo nabwo bugashira. Buri munsi mu gitondo bose barabyuka kare kare bakajya gushakisha aho bakura ibiraka kugira ngo babashe gutunga umuryango wabo. Uko niko babayeho, niko babasha kubona ikibatunga.
ukugize icyaronka akizana mu rugo ubundi bagashyira hamwe bakareba ibikenewe kurusha ibindi mu rugo akaba ari byo bahaha. Avuga ko kubana na bagenzi be basangiye umugabo byamwigishije byinshi ndetse bituma ahindura imyumvire mu buryo yafatagamo ibintu kuko akiri muto atarakura atigeze atekereza cyangwa ngo yumvishe ko abagore barenze umwe bashobora gusangira umugabo umwe ngo bikunde, ariko ubu yahinduye imyumvire ndetse abona ko bishoboka cyane. Tuma tena mama deste. Mama deste. Uyu nawe yitwa Tuma, ni umugore wa gatatu ndetse niwe wa nyuma muri uyu muryango. Avuga ko nawe ameze neza ndetse nta kibazo na gitagira kuko basangira umugabo na bagenzi be, kuko abayeho mu buzima yishimiye nubwo ngo yagiye acibwa intege n'abantu benshi bamubuza gushaka kuri Omben bamubwira ibintu bitandukanye, ariko we avuga ko byose bitigeze bimubuza gukomeza gukunda umugabo we. Inkuru yatuma yitandukanyeho gato n'iy'abagore babiri ba mbere kuko ubwo yahuraga na Omben atarazi ko uyu mugabo afite abandi bagore babiri barakundanye ndetse bamarana igihe, ubundi amusaba ko yamubera umugore, undi nawe nta kuzu yaza yahise abyemera. Yaratunguwe cyane ubwo bageraga mu rugo akahasanga abandi bagore babiri. Yatangajwe cyane bidasanzwe n'uburyo bamwakiriye na yombi bakamuha ikaze bamwishimiye cyane. Uku niko yabaye umugore wa gatatu muri uru rugo, ubu ni umubyeyi w'abana babiri. Ahora asenga asaba Imana ko bose babona akazi gahoraho ndetse buri mugore akabasha kubona inzu ye bwite kuko byazamura uburyo babayeho buciriritse cyane ubu ngubu. Ariko nanone avuga ko bigoye cyane kuko byashoboka bitewe n'uburyo kubona akazi muri aka gace kabo batuyemo ndetse ngo babone ari nk'inzuzi. Muri uyu muryango bafite mwabana 10 bose bafite inzozi zitandukanye. Bamwe bakunda gukina umupira w'amaguru cyane ndetse bifuza kuzavamo abakinnyi babigize umwuga kandi bakomeye, nubwo bahura n'ingorane zo kuba babona aho bitoreza imipira yo gukinisha, imyenda ndetse n'inkweto zo gukinisha. Nubwo ariko bimeze gutyo ntibacika intege kuko bakomeza gukora imyitozo bagakora ibishoboka byose ngo bakomeze kuba bakina umupira w'amaguru bihebeye. Abandi nabo ni abaririmbyi ndetse n'ababyinnyi bakomeye, ndetse nabo inzozi zabo ni ukuzavamo ibikomerezwa bakaba abastari bakomeye bakaba ibihangange mu bihe biri imbere, nubwo hari byinshi bigikenewe ngo babe babasha gukabya inzozi zabo. Bitewe n'uko ntawo kwicara hahagije bafite mu nzu yabo, iyo bigeze igihe cyo gufata amafunguro yaba ya saa sita cyangwa nijoro abana bicara hasi ku butaka akaba ariho bafatira ifunguro. Ibi ntacyo bibatwaye na gato, icyangombwa ni uko babona ifunguro ry'umunsi. Ubuzima bugira uburyo butangaje bukoramo ibyabwo, cyane cyane ariko muri cya gihe uba utangiye kwizera ko bitagishobotse. Mwakoze kubana natwe, iyi ni Afrimax TV, njyewe ndi Ngabo Jules Jean Pastel.